sasa turatangiye va amagambo va amagambo dutangiranye. Today is my birthday. uyu munsi ni isabukuru yanjye. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se guca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima. Akoresha imbaraga z'abakurambere fasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba ari hose aragufasha. Muhamagara cyangwa mwandikire kuri WhatsApp kuri nimero iri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. And for the first time in 20 years. ndetse n'ubwa mbere mu myaka 20 I'm not alone. ndi njyenyine ngiye kwizihiza isabukuru. You see, I met someone. nahuye n'umuntu, A man. umugabo, A killer. ndetse n'umwicanyi wo twahuye. nyagasani. And soon he will kill me. ndetse uwo mugabo araza kuza kunyica. umukobwa yahuye n'umwicanyi, uwo mwicanyi araza kumwica. ninde? kandi ngo ni ku isabukuru ye. hey! kudutangiye. umukobwa yitwa Juno. va amagambo. It was supposed to be a holiday. byagombaga kuba ari ikiruhuko cyanjye. Trip to San Francisco. nabwo nari ndi muri San Francisco To rest. naje kuruhuka. I had to return to Vancouver that very morning, but I icyo gitondo nagombaga gusubira muri Vancouver, ni muri Canada, ariko narabihinduye njya gushushanya. vision has sealed my fate. uwo munsi nibwo nagombaga guhura n'iherezo ryanjye cyangwa se ibyagombaga kumbaho. katurore barakwereka umukobwa yagombaga gusubira muri Vancouver, yaraje San Francisco mu karuhuko, ni muri Amerika. uwo munsi umukobwa nibwo yagombaga guhura n'ibigomba kuzamubaho. cyari igitondo kimwe. umukobwa ari gushushanya yanze gusubira muri Canada, Vancouver, ari hakuri no mu ishyamba yari gushushanyirizamo hari abaje. ari Juno bari kutuvangira ari aho muri Sunlight yasamye. uwo mukobwa yari yagiye gushushanyiriza, habaye kurasana. bimeze bite? habaye kurasana. hari umugabo waje arasobanura umukobwa yari yagiye gushushanya, yaje ngo kurya ubuzima ruhuke. iruhuka ryanyu mujya ahantu hihishe mu ishyamba kuruhuka. ubundi ibyo ni ibiki? ko kuruhuka ari ukureba filime za kimomoroke. umugabo waje n'uwo yari ari kugenda arasa abantu. umukobwa ari kutubwira ati nahuye n'umwicanyi, kandi uwo mwicanyi ari buze kunyica uyu munsi. yahuye n'umwicanyi ate? ndakwinginze, amafaranga bakwishyuye ndaza kuyagukubira. ndayagukubira ariko ntunyice. umukobwa areba ni umushushanyi. yabonye umugabo witwa Mark Dacascos, turamuzi, kigabo arakirasa. mutwe uridunda ugaruka imbere cya Gabi cyo kubishuhi. Gabi nuko yaparitse. umugabo amaze kwica abantu yararize. ikikwereka ko uyu mugabo ari ninja y'umugabo yarize ijisho rimwe. ni umugome. bize bite duharira ijisho rimwe? umugabo ni umugome, arira ijisho rimwe. Yesu Kristo. arangije avayo saa kuninu, afata imbunda yashyiramo magazini ayinaga hakurya. imbunda amaze gukoresha arayinagira turika. bimeze bite? uko tugatangiye. umukobwa arikanga. iyo ubonye umwicanyi nawe arakwica kugira ngo utazamuteza iki? leta. utazamuteza abo basengana. umwicanyi azamusatira. bimeze bite? za kuninu zisatira umukobwa, amuha ikiganza. n'umwicanyi utuje udahubuka, amuha ikiganza. Kristo Yesu akuzwe muko. kandi nkubonye wica abantu, aramukurura
umwicanyi utuje yambaye barafinda style. My name mazina yanjye is Yo. nitwa yo maniga. uyu mwicanyi ngo yitwa Yo. My name is Yo. Yose ubwo ni ibiki? Ni izina. Ibindi bihugu bigira amazina yoroshye. Fata umwana wawe umwite Yo. Umukobwa yindukiye abura umwicanyi. Nimba umwicanyi ari gise, sasa umukobwa ariko bakugarure kuri uyu munsi wa none ngafite isabukuru. Nibyo ari kwibuka. Ati nabonye umwicanyi, uwo mwicanyi uko byamera kose iri joro ari buze kunyica. Zano 20 years I've been alone. aturitse champagne yarajya ashushanya n'ifoto y'umwicanyi. Wish for. Banyishe n'ubundi nicyo nakabaye nifuza. Kobwa kucyifuza gupfa. And now Ngubu you will free me. ugiye kumbohora nipfire. Agiye kumubohora uyu mugabo ngo ni Freeman. Tugaruke Vancouver kuri uyu munsi wa none. Aho ni muri Canada. Ejo bundi rero mumbaza ngo Rocky ngo ko filime zawe tutari kuzibona. Nari ndi muri kano gace Vancouver hafi aho. Barakwereka wa mwicanyi twabonye. Yiyisiye muri Vancouver. Nimbasha guhiga wa mukobwa batubwiye. Wa mukobwa atubwiye ati nabonye umwicanyi umunsi araza kumpiga nyice tu. Atariko niyo banyica ndaza kuba mbohotse nge nta kibazo mfite ari igihe umuntu ababayeho n'ubundi ategereje urupfu. Umusore yaje ku kibuga cy'indege. Hello? Bite bite. Could you open your case, please? Wazana igikapu tukagusaka please. Abaha igikapu ku kibuga cy'indege. Barebemo. Ufite urukapu runini rumwicanyi mubonye ubona ari agasore k'akabogari gasa nka Rocky. Sibye ko murusha fresher. Ay nasore ndo umupapa mukuru sha. Kureba. What is this? Ibi ni ibiki? Clay. Ibyo ngibyo ni ibumba. You're bringing clay into the country? Uzanye ibumba mu gihugu cyacu? Ndi umupota cyase babandi nyine. Good pots are made from Bababumbye ndi umubumbyi. potter always makes his own. Ati umubumbyi mwiza yizanira ibumba rye ntago ajya ahantu ngasanga ibumba ryaho. Lump it into small pieces and carefully sift it. Ati ubundi ushaka ibumba ryiza ryorohereye ukarizana. Yaganirije umukobwa uri ku kibuga cy'indege. Umukobwa arombega umusore mwiza uzikasa nka Rocky kimomo. Umukobwa ararangara. Umusore ni umwicanyaje mu gihugu azanye ibumba ariko ari kuvuga ngo ni umubumbyi. I'll be breaking that record at this counter. Is there a problem here? Hari ikibazo hano mufite. Umukobwa yari yarangaye ariko umusobanuriye iby'ibumba. Thank you. Ay murakoze mwigendere. Mbega iboga uzi kusa nka Rocky. Umusore yinjije ibumba mu gihugu. Ese afata imodoka. Kumbe dore rya bumba yazanye mu gihugu cya Canada. Arabanza arakata kuva muri Amerika ujya Canada ni hafi. Agira cya muri rya bumba hasi hari ibyari birimo azanye mu gihugu. Bimeze bitarimo intwaro. N'umwicanyi by'umwuga. Nubwo abeshya ngo ni umubumbyi by'umwuga. Kumwe n'abandi bicanyi. Modoka. Still using a different gun for each job. Ese buri kazi kose tugoye koresha imbunda zitandukanye. Mbega ntago ajya akoresha imbunda kabiri. Iyo amaze kukurasa imbunda arayituritse ayitunguka. Back where? Go ahead. Komeza. Pull the trigger. Kurura imbarutso ndasa ariko mwana nabicanyi bagenda bakinisha imbunda. Ndashaka gusubira mu rugo. You have no home. We nta mu rugo ugira. Pull it. Akurura imbarutso biranga nta sasu ririmo. Nabicanyi baba bari gukina nyine bakinisha imbunda. Nuko abasobanuzi bakinisha mikoro baganira. Happy with the San Francisco killing. Uriya mukobwa kutamwiciye San Francisco. But the father is an old lion and he still dreams of conquest. Shimazaki. Ndagira ngo amagambo aturiya mwihungu wiciye muri San Francisco yari afite papa we. Papa yitwa Shimazaki. Sasa uyu mwicanyi wibuka dutangira filime umusore yarashe yambaye ikote ry'umweru. Nguriya musore wishe afite papa we ngakuriye organization y'abagizi ba nabi. Papa we yitwa Shimazaki. Urumva kwica umwana w'umugizi wa nabi, umugizi wa nabi ntiyaguhereza. Now he is here in Vancouver. Uwo mugizi wa nabi yitwa Shimazaki ari hano muri Vancouver nawe. Haturoye tugaruke muri Vancouver City Hall. Abariyo munsi y'umujyi. Yeah, Detective Nita, Detective Forge. You Detective Mail in Forge. He's your new boss, You know boss we mushyashya. along with everyone else. Mugiye gufatanya n'abandi. Akurino. Gentlemen, thank you. Murakoze. I introduce you to Mr. Shimazaki. Reka mbabuze na Mr. Shimazaki wa musaza batubwiraga muri aho. Shimazaki is here as a Japanese citizen who, as he puts it,
wishes to avoid any unnecessary bloodshed. uyu mugabo yahemukiwe yiciwe ariko aje gukora na polisi kugira ngo yirinde imeneka ry'amaraso. There's a kind of, let's say, a cultural liaison. It's because of his efforts that we have the opportunity to discuss this situation with Mr. Shimazaki. Iyo mpamvu tuyogana situation y'ibibazo byabaye by'ubwicanyi ku mwana we na Mr. Shimazaki. Shimazaki arahaguruka aje kuri polisi. I am Shimazaki, Yitwa Shimazaki. board of 26,000 subjects and leader of the Hakushin Society. Nyoboye Hakushin Society. August 4th, in San Francisco, my son died. Mungu wanjye yapfiriye muri San Francisco yishwe. Wamwicanyi niwe wamwishe. Unworthy death. Yapfuye urupfu rudakwiye. An assassin. Umwana wanjye yishwe. Dore umwana wapfuye nguyu. Yishwe n'uwamwicanyi witwa Yo. Uyu musaza kandi ni umukire cyane n'umugizi wa nabi. A woman who lives in your city witnessed the murder. Her name is Emu O'Hara. Emu O'Hara, umukobwa utuye mu mujyi wanyu, yabashe kubona umwicanyi wanyiciye umwana. You will not interfere. Ndagira ngo n'abapolisi mbiyame nimba ngiye kureba umukobwa wabonye umwicanyi nka polisi nimuze kubyivangamo. Nyagasani, ndagira ngo mve amagambo. Ni ukuvuga ngo uyu musaza urano bitewe n'amafaranga afite n'uburyo wamuzi ayoboye abagizi ba nabi, aza ku cyicaro cya polisi akabwira polisi ati umuhungu wanjye yishwe, ndabiyamye nk'abapolisi ngiye gushaka umukobwa wabonye uwanyiciye umwana. Abapolisi ndabiyamye ikirego cy'umuhungu wanjye mukivemo, mbega nihorere nimba mudashaka ko noneho amaraso ameneka. Uyu musaza arahumura we aza kwiyama polisi. Polisi bakikanga kandi uyese mwandikira ati genda ushaka uwo mukobwa yitwa Emma O'Hara. Genda ushaka uwo mukobwa Emma O'Hara. Uwo mukobwa niwe wabonye umwicanyi. Tricky political situation here. Turi muri situation mbi cyane hano. The man who murdered my son is here in your city. Umugabo nanone wayiciye umwana ari muri uyu mujyi. Killed a witness. Yaje kwica uwo mukobwa wamubonye yica umuntu. She saw his face. Kuko uwo mukobwa yabonye isura ye. This is his code. Code. What kind of killer is he? Uwo ni mwicanyi baki? He belongs to an ancient Chinese warrior cult called the Sons of the Dragons. Ati uwo mwicanyi agira amahame agenderaho, iyo wamubonye yica nyuma za kukwica. Ati uwo mwicanyi ni umwicanyi ubarizwa mu biyita ngo ni ba Sons of Dragon cyangwa se abahungu ba Dragon. Uwo mwicanyi niko gatsi kabarirwamo. Is their executioner. Niwe mwicanyi wabo. Single man. Very powerful. Ni umugabo ukomeye cyane. No other. Nta wundi umuhwanye nawe. Sounds like a fucking video game. Man, ndumva ibyo bintu tubwira ngo gatsiko gafite umwicanyi ari nk'ibintu tujya dukina bya video game. Attack of the Yakuza killers from Mars. Man, wagira ngo ni za filime tujya tureba zitwa ngo Attack on Yakuza. Come on. Babigira imikino abapolisi. Joke, gentlemen. Mugabanye imikino basore. Roots of the Sons of the Dragons are very old and run very deep. Ako gatsiko kitwa ngo ba Sons of Dragon ni agatsiko kamaze igihe kinini cyane gakora kabicanyi. Overthrew the Chinese emperor and instituted the reign of terror. Ndetse kabayeho kera guhera mu ngoma za kera z'abami kugeza n'uyu munsi gatsiko karacyabaho kabereho gutera ubwoba. Destroyed all but 5 of the monks. Katangijwe nanone n'abamonko batanu cyangwa se abantu b'ababudisi babandi twita ngo ni abashaurini. The guardian of the Chinese people struggling. Ndetse babiyita ngo ni abarinzi ba guardians of Chinese people, ni abarinzi b'abantu b'abashinwa. The Freeman. Bagira umwicanyi umwe buri gihe ubiciye avuyeho bagashaka undi. Uwo mwicanyi wabo yitwa Freeman. Niyo mpamvu iyi filime bayise ngo Crying Freeman cyangwa se umwicanyi urira. American, Japanese, any color, any race. But he is always the dragon, always the same man. Ati abo ba Dragon iyo bagerageje guhangana n'abayapani bakunze kuba bahonganye cyane abanyamerika iteka umwicanyi bakorera akazi aba ari umwe ariwe bita Freeman. Ariko Freeman ntabwo bisobanuye umwicanyi, nuko umwicanyi wicira ba Sons of Dragon we bamuhimbaga ngo ni Freeman. They are fanatics. Criminals. Musaza rero bamwiciye umwana arashaka uwo mwicanyi. You have 48 hours to find him. After that, well, you have been warned. Mbahaye amasaha 48 ko mumaze kubona uwo mwicanyi mu munzanire nk'abapolisi. Bitize mbahaye gasopo ntimubyivangemo ninjya mu bintu. Abapolisi y'umusaza araza akabiyama akabwira ati wanyiciye umwana. Mbahaye amasaha 48 mwe mumubonye nyuma yawo ndamwihigira. Kumbe wamwicanya iyo nama iri kubera yahageze. We mbega yaje kwica ahereye mu mizi. Bahanganye n'abayapani n'abashinwa. Uyakorera bitwa ba Sons of Dragon. Katrore. Baje kuno jurinzi. Wamwicanye vayo. Kuna manuko wamubona ariko. Bamwise Freeman. Avayo. Azana na mugenzi we. Mugenzi wazano hakurya hejuru y'inzu akura yimbunda bazindeba kure. Zimwe zaba mudahushwa. Umwicanye ari hano. Katurori
baje hamwe muzeshimaza kari muzeshimaza ki bamwiciye umwana w'umuhungu nimba nawe baje kumwica umwica igitabo gafite uburyo atambukamo ufite uburyo agendamo ukabona ko akazi kose aba ari akazi ufite uburyo agendamo n'umwicanyi w'umunyamwuga na Bibiliya igira ati akazi kose ukoze ukerekezaho umutima wawe n'amaboko n'Imana izaguha umugisha kumbe ariko kwica bitari mahehe ariko akazi kose ni akazi katurore hakurino kuri ya nyubako y'umujyi turi Vancouver muri Canada ejo bundi merutseyo anongezeyo niho nanakuye iyi filime hakurino uzashimaza kikuvayo abisha umwana we nawe bamuziye mbere yuko aza kwihorera umwicanyi arabanza pima hakurino ku modoka yabo pima ku modoka agarura hakurino areba ba nyiri imodoka bari kumanuka ni muzashimaza akaba afite abarinzi nk'icumi bamurinze wagira ngo ni njyewe iyo ndi kugenda sasu modoka arabanza arayituritse bano barikanga kuri polisi bano bicanyi batinya kuza kuhakwatakira mama we nuko bitangiye filime yacu faya ku nyubako y'umujyi wa polisi ikorera bo barahagusanga bakakurasa gusa uyu mwicanyi afite abarinzi be muzehe Shimazaki uramubona ariko agasura bamwiciye umwana mbere yuko yihorera nawe baje kumwica ya systeme y'abanyamerika dore ngo bahindura imbunda sasa mwicanyi uriya barongera turitse imodoka ku ruhande mwicanyi abinjiramo Freeman abinjiramo uyu nguyu yarangije akazi ke mwicanyi abinjiramo mwicanyi uri hano ni umunyamwuga wundi wari uri kumufasha akazi ubwo w'akazi ke kaba karangiye n'ubundi akazi ka Sons of Dragon gakorwa n'umuntu umwe sasa faya mu gatuza kandi sasu rye bijyana n'umuntu agahusha isasu sasu ku bagabo mambo vipi abapolisi bavayo mwicanyi arababona nuko tugatangiye bimeze bite faya masasu urihangana kumbe wa mukobwa yaraje kuri polisi bamwita Emma O'Hara uyu niwe wabonye umwicanyi polisi yari ivuye kumuzana ngo ababwire umwicanyi asa gute umwicanyi dore ngo wararenze dore nguwo dore ngicyo nguko ko kigenda cicanyi avuye kuri polisi kurangiza abantu yarashe na wa muyapani Shimazaki mu mutwe kandi yamwiciye n'umwana bivuze ngo uyu mwicanyi ntago yikoraho mwicanyi udatinya kuza no kuri polisi dore mwicanyi nguwo dore nguwo na mask mu mujyi n'imbunda dore ngicyo yanyuze kuri wa mukobwa wigeze kumubona bararebana mukobwa aramubona mwicanyi naga yambunda yakurya yorana n'igisasu mbunda iraturika kureba umukobwa yo umukobwa yaravuze ngo yo ni izina ry'uriya mwicanyi yarabyiboneye tuvuye hariya tugaruke hakurino yaparitse ka kamodoka kake DJ K Parikana. The Yakuza will think twice before they return to China. Ati abayakuza bagiye kujya batekereza kabiri mbere yuko bazagaruka mu Bushinwa kuduteza ibibazo. Abayakuza bara Japan. It is as it should be. Yamuzanye anavuye kurasa abana muzanana. Sangari we umukoresha umuhereza indi mbunda. Uyu musore akoresha imbunda ku bwicanyi bumwe. Bibamubwiye ngo nukwangiza. Do it quickly. Ubikore vuba. Without thought. Ntukushyire imikosa na rimwe. Nimba agiye kwica nde noneho. Musore agira atya. Umuhaye imbunda. Akura y'icyuma. Ndakoresha icyuma uyu munsi nta mbunda nshaka. Umusore mwiza utajya uvuga menshi ariko ni umwicanyi. Nyine umubonye utamuzi wamwibeshye ukavuga ati uyu musore kasa nka Miseke igoroye. Miseke igoroye ni njye. Kwasa nka sherifu w'umujyi ubona we ni njye.
kwasa nka Kimomo uwo nawe ni njye. Nta musore ni bogari rwose asa nk'akarere k'ibiyaga bigari ako nako ni njye. Ako nino atururi hano hari inyubako ihari. Umusore noneho nimba aje kwica nde irimo umukecuru. Mbega ntabwo uyu musore ajya aruhuka. Mbega uyu mwaka afite akazi kenshi kandi gakomeye. Ni ukuva kwica bamwe ahita aza no mu rundi rugo rw'abandi kwica. Noneho nimba uyu musore aje kwica nde hari urugo yajemo. Mbega afite akazi kenshi. Yeah. Zamuka hejuru nshira mu cyumba. Kugera mu cyumba kiri hano ndagira ukurikire filime. Aba yambaye na neza yatebeje nta bya bindi uvuga ngo uriya muntu ni ingegera asa nk'ibandi. Aba yambaye ibipoketi oya. Aba yari smart ku gakote ku gakaruvati ubundi akajya kwica abantu neza asa neza ari smart. Umusore kureba hano inyubako arimo yabonye umukecuru wari uyirimo yayisohotsemo. Ni urugo rwiza cyane. Kumbe ni ya nyubako wa mukobwa wamubonye yica abantu abamo bamwita Emma O'Hara. Uyu mukobwa rero yakoze nikosa namushushanya. Uyu mukobwa yaranshushanije ngo nashaka kuzaneza leta ngo leta imenye isura yanjye. Yasanze umukobwa yaranamushushanyije. Umukobwa yaje kuri polisi nta kintu na kimwe nzi. So fast, yes I know. Mukobwa uretse She doesn't seem to know much of anything. How about we go over her deposition to the San Francisco police once more? But nothing in this deposition indicates that she ever mentioned Yo. none wa mukobwa nimba wakera kuba mwicanyi utamuzi ko icyo wabonye umwicanyi kunyuraho wamaze kwica abantu kuri San Francisco kuri polisi ukamuhamagara ngo yo. Withheld critical information from the San Francisco police forge? If she has, it's a serious charge, Detective. Yo. Yitwa Yo. Is this a Japanese name? Ese iryo ni izina ry'Abayapani ubundi? Is he Japanese? Ni Umuyapani uwo mwicanyi. Baramubaza niba wabonye umwicanyi uyu mukobwa. Sawa. Free to go. But you see, you should understand. Nuko wakatwumvisha. O'Hara we. This Mr. Yo. Uyu mugabo bita Yo. Be a lot less gentle with you than I have been. Ntago ari buza kukwihanganira nkuko ndi kukwihanganira. We nakubonera kwica uwo mwicanyi. Niwe wamubonye. We'll end up dead. Biraza kurangira upfuye. Miss O'Hara. Madame O'Hara, please. Shimazaki gave us an ultimatum. The Yakuza want revenge. They want this killer. Umva nkubwire wa mukobwa we. Uriya musaza Shimazaki atarapfa yatubwiye kagatsiko k'Abayapani kitwa abayakuza nabo bifuza kwihorera. A lot of people are gonna die. Ntabwo dushaka kwameneka amaraso y'abandi bantu benshi. Tubwire uwo mwicanyi asate ninde. I'm sorry, Detective. Mumbabare Detective. I wanna go home. Nje ndashaka kujya mu rugo ntacyo mbabwiye nta makuru mfite. Umukobwa yanze kurega umwicanyi kuri polisi. Bimukuye umukobwa yarivugiye ati ngiye ndifuza ko umwicanyi yaza kananyica. Uyu mukobwa bisa nkaho yihebye. It means he will kill you. Muko umwicanyi ari buze kukwica tu. Iyo wabonye umwicanyi arakwica nawe. Miss O'Hara, wait. Mukobwa O'Hara buretse. O'Hara. Mukobwa. Mukobwa bamuzanye mu rugo iwe. Mr. O'Hara. Mukobwa O'Hara we. You better have an official warrant if you intend to come into my house. Biraza kubasaba ko muzana ikindi gipapuro cyemerera kwinjira mu rugo rwanjye. They get an invitation. Ibyo tubyita ubutumire ariko. Arinjira. Wemerewe kwinjira mu rugo rw'umuntu bira mupango. But if you would like, we can check out the house to make sure it's safe. Uko baretse tukabanza tukazenguruka inzu yawe tukareba ko nta bugizi wa nta burimo. Please take this. Basi fata kano kantu. It's an alarm. Kano ni ka alarm. You just press the button. Niyagira umuntu kwinjirira mu nzu kandi kano kabuto abapolisi turamenya ko watatswe watewe twite tuzi. Bamuhaye akantu ari bukande. Bamwise O'Hara. She assured me that the police would be outside in the park all night. Womenye ko ijoro ryose abapolisi turi buze kurara hanze y'igipangu cyawe. Ugize ikibazo wakanda buto. Sasa ubu ni intambara y'Abashinwa n'Abayapani. Outside that night too. But I'm sure he would. I'm sorry, Detective. But Detective. You can't help me. Ntago wamfasha reka nigendere. Umukobwa ameze nka kihebe nashaka ko polisi mwinjirira mu bintu bye. Arinjira. Katorore. All about my father, the judge, about his crusade against the mafia. Ati byari meze nk'intambara papa wanjye wari umucamanza yarwanaga n'abamafiya bahashye. Byaje kurangira apfuye. Umukobwa ababyeyi barapfuye, papa yari umucamanza niyo mpamvu nawe yumva ubwe yakwipfira ntacyo bimutwaye.
umukobwa iyi nzu ajemo irimo umwicanyi yayiriwemo amutegereje. Umukobwa yarabanje ajya koga zakurino avuye koga bamwise Emma O'Hara kugira anasanga ya foto y'umwicanyi yayitwitse umwicanyi ifoto yayitwitse. umukobwa yikangamo kureba imbere ye mu ndorerwamo. umwicanyi yahageze kare, umwicanyi arimo indani. kubona umwicanyi ari kwica ahita kurangiza. umukobwa arabanza afata ka kantu bamubwiye tuze kugakanda, abapolisi turi hanze tugutabara. yakuboha yo umusore mwiza ntajya avuga turi ukuntu aba akanuye. umwicanyi akura y'icyuma ukahita umenya gahunda imugenza ni uko kwica. abari mu kazi nuko nanjye uri kunyumva mvuga ndi mu kazi kose nshinzwe ndi kwigisha, ubundi njye ndi nka mwarimu. ufite uruhare runini mu gutuma abantu bamenya ibintu byinshi batari bazi. uze ngo nkwiye agashimwe ndi nk'umwarimu wanyu. hakurino mu rugo rw'umukobwa hari abaharaye bamubwiye ati abapolisi turarara mu gipangu iwawe. kumbi mu mbuga hari abandi bahari. hari umugore uhari uri kunywa itabi. Out kind of late, aren't you? kuki kiri hanze maso iri joro bwije. There are two kinds of people who work nights. hari abantu b'ubwoko bubiri bakora nijoro. Really? koko I never would have taken you for that kind. Njebyo rero kuba wanditse ngo mbe ndi hano ntabwo ndibifata nk'igikorwa cyiza. Very dangerous part of town tonight. ni ibintu bibi cyane kuba uri hano muri iri joro. Wouldn't like you to get hurt. kandi sinifuza kubabara. For the advice. koze kungira inama. Do some. Forge, come in, Forge. Forge. Come in. Forge injira. Forge ni wa mugore bakorana. Forge injira hano hari umuntu mabonye mu mbuga. Forge we ni umugore aramubura. ari guhamagara Forge ni umukobwa w'umupolisi kazi bakorana n'umwunganizi we. I always thought that death would be cold. ati urupfu naketse ko ruza rukonje. Not like you. ntabwo nari nzi ko nakwicwa n'umuntu usa nkawe. umukobwa ariryamira. uyu mukobwa ameze nk'ikihe bategereje kwipfira n'ubundi. yariryamiye aramureka. mwicanyi biramucanga. umuntu udafite ubwoba bwo gupfa nakiyebekazi n'ininja. umukobwa yariryamiye. nimba urunyica unyice. nifuzaga kugaruka n'ubundi kundeba nyagasani. umusore yabonye ko uyu mukobwa ntiyigeze amuteza polisi, ntari birye, nta nubwo afite bwo gupfa. ni wa muntu uvuga ati gupfa se byishe ndi. umwicanyi amakote nimba yarayisayanaga he. umwicanyi avayo dore tatuwaje yashyize ku mubiri. uyu mwicanyi yaje aje kwica ku kantu mukibuke. toka satani abazimu bashyi. umwicanyi akura y'icyuma. uyu mwicanyi yoherejwe ngo yice uyu mukobwa. none do ndaje gatoreka ari bampamagaye mu rugo. ndaje mwirinde sida, mwirinde gukora ibyaha. umukobwa wo kugira ngo akande buto atabaze dore ngo arajugunya ko polisi yari kumutabariraho. umupolisi yaje imodoka. umwunganizi we Forge Wake up. kanguka ariko kugira gutyo umukobwa bamushyiraho imbunda. Quite a long time. harashize igihe kinini. igizayo. You like it's me, Dad. Anyone else? You didn't kill my men, did you, Ryuji? nizere ko mutisha umwunganizi wanjye Yuji. I'd have to arrest you. byatuma ngufunga. We don't kill cops ntabwo tujya twica abapolisi unless they belong to us.
cyane cyane iyo ari abacu. Cut to the chase, please. I don't like chasing or waiting. Twe turategereje. We want the woman. Turashaka uriya mugore. Abicanyi baje gushaka uwo mugore. Aba nabo ku ruhande rwa Shimazaki barashaka uwo mukobwa babwire inde wishe sebuja wabo ari we witwa Shimazaki. You back off, Ryuji, now. Yuji urasubira inyuma nta hujye. You think you give a shit about your deal? Akeka twitaye kuba twarumvikanye nawe. Uyu mupolisi afite ukuntu akorana n'abayapani bano bagize ba nabi. I will be the boss in exchange for the Freeman's head. Ati ndagira ngo umutwe uriya musore Freeman. And that too, Blade. How did the dragons find him? Neither. We put you where you are. Aho uri nitwe twagushyize wa mupolisi we. Hey. Hey. All you have to do is wa mwungarizo nibwo gikanguka Forge. we give her some tourist serum. She sings an opera. You forget one thing, Blade. Wibagiwe ikintu kimwe. Not in Japan here. Hano nagari mu Buyapani turi mwishaka kuyobora. Baramusinziriza. Yeah. Bicanyi baziranye mu Buyapani uyu mupolisi ngo nibo bamushyize ahari igipolisi. Bano barashaka Freeman. Freeman kumbe bashaka ari muri iyi nyubako. Barashaka umutwe we. Ariko mbere na mbere bazi ko baje kureba uyu mukobwa akabaha amakuru yaho Freeman ari. Mwicanyi Baba Sons of Dragon. Turore. Kumbe iyo nyubako barimo abayinjiyemo. Mwicanyi yishe inshingano. Cicika. Hano harabaje ku idirishya bashyiraho ibintu. Bamena ikirahure mwicanyi arabumva. Mwicanyi arabumva. Hehe. Katurore. Mwicanyi icyo yakoze yahise yurira urugi. Yurira urugi nakicanye shawo kurira urugi. Harabaje mu rugo. Yurira urugi abicanyi barinjira. Bicanyi babiri barinjira. DJ Sami niwe winjiye na DJ Madiba. Bani kano gakobwa reka bari ngiye ugata ibibazo. Ni babiri. Uyarabumva. Sore! Hano kari kinyuma yabo. Imwe. Chuma. Kubgarib. Ikasana. Giye kurasa umukobwa mu ngo Yesu Kristo turashize. Bica nyuri hano kukanya harundi winjiye. Yoji. Mwenyewe ufite n'uburyo yinjiramo n'uburyo batwayemo imbunda imbere yabo bimeze bitadura imbunda. Yeah. You are the Freeman. Leo Freeman. Kurayimbona bamukubita akantu mu mugongo. Uyu mwicanyi afite mugenzi we baramujijisha munagira imbunda. Mwicanyi yisama gutyo. Mama we sasu byuse cyane. Urasa umwana arazimukira kongera nandi tegurambo. Hey mwicanyi abaho. Sasu. Hey. Katururi. Masasu mugabo yapfuye arasa ni bwa bukunda bwa automatique. Ndabuzi. Sengendo umusivili. Katururi. Yaje kureba umukobwa uri hano. Umukobwa mu masasa arasiwe hano. Arasiwemo. The weapon you're holding is meant for her.
bamuhaye imbunda ati uwo mukobwa murangize. Mwice. Abamukuriye abayobozi baramubwira ati uwo mukobwa mwice, bonye isura yawe atazakugezayo. Si umwicanyi yafashe imbunda, abicanyi nta mutima bagira, kure y'imbunda arangiza umukobwa amwice. Ku mutwe. Umutwe w'umukobwa wakarasa. Umukobwa n'ubundi yarashwe yakomeretse, mwicanyi agiye kumurasa ariko umutima uranga muhora iki. Umukobwa nigeze amuteza polisi, nta kibi yamukoreye. Oya mwicanyi n'ubwa mbere ababariye. Uyu bari umwicanyi w'umunyamwuga uhoraho w'abitwa ba Sons of Dragon. N'ubwa mbere abashizemo imiyaga yanze kumwica, yananiwe kumwica. Bimeze bite? Turore. Yabuze imbaraga ziciye umukobwa w'abandi. Cyakoze ahubwo ni iki? Yatereye wa mukobwa amukurayo, maze kwambara yasohokanye wa mukobwa hano. Aca kuri cyanyu, kumbe ntago cyapfuye, gikura y'imbunda. Kibura imbaraga zimurasa, wa mugore arinjira. Yapfayo. Kumbe yari yambaye antibare, bamuteye urwuma mu mugongo. Ni abayapani bombi bakoreraga Shimazaki, ni bene wabo wa Shimazaki wa musaza wishwe n'umuhungu we, bari baje guhora ku Bashinwa. Irarya mukuremo urwuma mukuramo icyuma, baje hano. Wagomba gomba ko wamwishe, warenze ku mategeko. She has not offended us. Uyu mukobwa nta kibigeze dukorera, nta nubwo ari umunyabyaha. Kill her. Mwice. Throw her out. Unaga umurambo hanze. I won't report this to the family. Bino ntago ndibuze kukurega ku muryango wacu ko wari wanze kumwica. Mwice mujugunye hanze. If you look for me, if you ever want to find me, remember the name Inamura. Wa mukobwa yingiye kugenda. Don't. Wimurasa. Atuzibuka izina rimwe ngiye kukubwira. Niyo magambo yabwiye umukobwa. Ati nunshaka uzibuka izina rimwe. Hakimura. Unyenera ushaka kumbona nanone, uzibuka izina Hakimura. Umukobwa ati mfite imbeho. Byagenze ute rero? Barakwereka bukeye bwaho. 3 days later I woke in the hospital. Hashize iminsi 3 nabyutse nisanga mu bitaro. My father died here before I had a chance to ask his forgiveness. Papa wanjye nawe yari yarapfiriye muri ibi bitaro mbere yuko musaba imbabazi. Night, sneaking out on a dare. I turned off the alarm and left the door open. Ati ninjye wari wasohotse mu rugo nsiga nkuyeho alarm y'umuryango. Papa wanjye abicanye binjiye ntiyabimenya nuko bamwishe. Brought me here to see him. And now Mary has come to see me. Ati umugore waje kundeba yitwaga Maria. Ni wari umurwaje. Mary, cyase Maria. Speak softly. Vuga gahoro. Sinshaka baturinze batwumva. Maria we. Ndagira ngo umfashe. Ayitongera risinziriza. Abapolisi baramurinze uyu mukobwa ku buryo kangutse yababwira ibyabaye nyine agatanga ubuhamenya. Miss O'Hara was not to having visitors. Uyu mukobwa twari twavuze ko nta bashyitsi bagomba kumusura. Ease up on her, Nita.
She almost bled to death. barakwereka umukecuru yavuyeyo gusa umukobwa yabwiye ati icyo nshaka kumfasha. These flowers need some water. Could you? Hano hari ahantu hari robine nakura amazi ra. Izi ndabyo nkazishyiraho amazi hakurya iriye. N'urwaje umukobwa. She wanted him to kill her. You didn't catch that, did you? Ese abonye ko uyu mukobwa umwicinya tugeze amwica yabishakaga ndashaka kumwica. Umukecuru isa zakura inashe gushaka robine ngo zino ndabyo zishyireho amazi nizo abasuye umurwayi baba bamuzaniye. Umukecuru ageze hano uriya mukobwa yambwiye atera ikintu nshaka kumfasha. Umukecuru azakura ino kuri telefone yahise ahamagara kuri reception y'ibitaro uyaramanuka ngo baramuhamagaye. Hello. Nida ni njyewe uri kuvuga. Hello. Who is it? Ninde umamagaye? Uyu mugabo ninde umuhamagaye? Kumba bashinzwe umutekano kugera no ya telefone yakoreshwaga nawe mugore wari uhamagaye yayisize harigendera. Ku kanyu yari hano mu cyumba cy'umurwaza wasohotse. Ciao. Anything to report? No. Nta kintu gishya wampaho raporo ra wapi? Yeah. Binjiye muri esanseri. Wa mukecuru kwinjira muri esanseri ntiyahindukira uriya muntu winjira agakomeza areba imberera. Uyu ntiyabitindaho aza mu idirishya. Nenida kore basaba na wa mukecuru Maria ateze taxi voiture. Girano yinjiye muri taxi voiture urukweto ruramuje bakabigaragara ko urukweto atari urwe. Urukweto nagura umukwira bisobanuye iki? Yesa aza yiruka. Kureba hano kumba umukobwa yacitse kare niwe ugiye yambaye imyenda y'umukecuru baramukurikira. Umukobwa acitse polisi. Wiruka umukobwa hari abamubwiye bati nunyenera uzashaka izina ryitwa Akimura ni wa mwicanyi. Barakwereka kuri ayo manywa abapolisi baje bakurikiye umukobwa. Forge wicara utuze ngenwari bakurikiye taxi voiture bareba uriya mukobwa agiye hehe. Niwe ugomba gutanga ubuhamya. Mu nzira bagenda hari igikamyo cyaje katurore kivayo. Shinzwe umutekano bagenda barabagonga imodoka. Parika muri Mufezari bimeze bite? Yeah. Parika nabi. Forge kumbari mu modoka n'umwunganizi wa Nida. Forge ngwino fata akaboko. Forge ngwino. Forge modoka irakurumana. Modoka dore ngira turika. Modoka yaraturitse. Forge akirimo indani bari bakurikiye umukobwa n'abashinzwe umutekano kugira ngo abahe amakuru abwira ati wabonye iki wamwicanyi byagenze ute wa munsi. N'umuntu wabonye umwicanyi nyine tuba tugukeneye twebwe nk'abashinzwe umutekano uduha amakuru yuzuye amakuru atariho ivumbi. Ibyo byarabaye barakwereka ibyo bibaye. Tugaruke ku kibuga cy'indege i Kanombe. Wa mukobwa yahise azi Kanombe bavuga Ikiyapani ntago nyibuka narakibagiwe. In a sense, I had been. Yo had sent this man to find me. Umukobwa icyo gihe bahise muhereza ngo ubutumwa bwaho yagombaga gusanga wamwicanyi yo. Basaga nkaho bakundanye. Bahise mu passport yuko ari umwongereza ndetse bamuha n'agatabo karimo abantu bakora ibintu by'ububumbyi byo kubumba n'amerekezo yitwa Hinomura na adresse zaho abari hajya. Umukobwa yahise afata indege uwo munsi. Ati nanjye nafashe inzira ndagenda nkurikiye uriya musore ntazi impamvu mukurikiye. Tuvuye rero tugaruke Shanghai ni mu Bushinwa. Mu Bushinwa byifashe gute? Barakwereka mu Bushinwa yitwa Shanghai ejo bundi merutse. Mu Bushinwa hari abari mu kazi. Hari abari mu kazi ni mu Bushinwa. Bimeze bite nakubwiye uyu munsi ndakuzengurutse isi. Mbakuye muri Canada nabajyanye muri Amerika San Francisco mbajyana Vancouver bagaruye Shanghai mu Bushinwa n'ahandi ndabajyana. Hano hari uruganda ruri hakuno abashinwa ruri muri Shanghai bari mu kazi kose bashinzwe. Masasu mu ruganda bimeze bite? Masasu mu ruganda arabinjira baza barasa abashinwa bari muri uru ruganda.
hari abinjiye barasa. Hehe, kumbe dore uwinjiye, dore akagongo. Hari uwinjiye afite igipfuko mu mugongo, dore inkokora. Hari uwinjiye bari kurasa abashinwa, hari abaje barasa abashinwa. Hari abinjiye barasa. Hey! Katurore. Yeah. Hari abinjiye barasa, bakure n'inkota, baza barangiza abashinwa bari hano. Abashinwa bakoraga mu ruganda. Come here. Umusaza yaje yakora atangira gusaba imbabazi. No, Saka. Look at me. Umusaza. I have a message for your protectors. Mfite ubutumwa bwo guha ababarinda. Listen. I am Hanada Ryuji. Yabanyita Hanada Yoji. Of the Hanada clan. I declare war on the dragons. Ubu ngaba mbembeje ko nshoje intambara kubita ngo ni ba Sons of Dragon. War. Ntangije intambara. We will return to China. Imutama witwa Freeman nzagaruka mu Bushinwa nje kubarangiza. Nakubwiye ni intambara iri hagati y'Abayapani n'Abashinwa. Bano Bashinwa ngo yuke barindwa n'abitwa ba Sons of Dragon barimo wamwicanye Freeman. Umuyapani abashojeho intambara yeruye. Ati mbashojeho intambara mushake hagarara mu mutwe witwa Freeman. Freeman niwe bashaka wamwicanye. Yeah. Katurore ibyo birabaye. Tugaruka yitwa Hokkaido ni mu Buyapani. Mu majyepfo y'Ubuyapani hari agace bita Hokkaido. Ejo bundi naho naratembereye. For 3 days among people whose language I could not understand. Namaze hafi iminsi 3 ndi mu rugendo mpura n'abantu bavuga ururimi ntumva. Ni umukobwa tuganirira. Yet for all this time I felt eyes on me. Ariko noneho nari maze kugera numvaga ko byibura hari amaso ari kundeba. Some kind of danger lurking close by. Numvaga meze nkaho ndi kugenda ariko nanone nsatira ibyago. Mukobwa yazinze ibikapa kurikira umwicanyi bikundaniye gutyo. Ibaza ariko uyu mukobwa ni ninja yikurikiriye umwicanyi. Kumbe wa mwicanyi mu masaha yagenewe akaruhuko yibera ahantu mu ishyamba iyo nta kiraka afite aba ari kubumba. Ni umubumbyi by'umwuga nyine abifatanya n'akandi kazi. Ntago wakora akazi kamwerega ngo kazagutunga i Kigali. Afatanya kwica no kugira ute no kubumba. Katurore yeah. Abari kubumba aratuje. Umukobwa niryo shamba arimo. Sore yambwiye ati nyeneye wansanga kuri izi aderese kuri iyi nimero itishyurwa. Ahantu yibera mu ishyamba n'umwicanyi. Umukobwa akomeje imbere yabonye wa mwicanyi Yesu Kristo. Ehe umwicanyi wanjye. Bakobwa nabo hakurino uyaje gutanga raporo ati Freeman yatangiye kudusuzugura aje kumurega mu bayobozi. Ati umutima we wamaze kwigarurirwa n'umukobwa wa mwicanyi baje kumurega. Yasuzuguye amategeko yanze kwica umukobwa. Yaje kumurega turiya musore yatangiye gukunda umukobwa. Umutima wuriya mwicanyi Freeman wakagombye kuba ari umutima wacu ba Sons of Dragon. Nta wundi muntu yagaye umutima. Dore umuyobozi w'ababicanyi ni umukecuru shawo. None dukora iki? Abayapani batwatatse bica abantu bacu mu Bushinwa.
genda ubwire Freeman agende yice abo bayapani. Freeman namara kwica abo bayapani uhawe itegeko nawe ryo kuhita umwica. Nyagasani ngo bagiye kujyana Freeman agende yice ba bayapani bamwe babashoje intambara bica abashinwa. Ngo Freeman namara kubica Freeman bahite bamwica. Uyu musore yita mwica n'inshuti ye Karidinali DJ Karidinali bamuhaye imisiyo yo kwita mwica. Potter. He taught you, didn't he? Yes. Yashano. But he taught me to see. Yazanye n'ikintu yabumbye amwereka ibikorwa. Look. Reba. This spot here. Urabona hano? That gives it its shape. Hano hantu ubona niho hatuma mbasha kuba nabona forume ndi bubumbemo ikintu. Ni ahera bumba mbega. The shadow places. Hameze nk'ari igicucucucu cyaka kabindi. The darkness is as necessary as the light. Icyingenzi ariko ni umucyo. Yes. Yego. Musore. Abatuje shawe ntiwamenye ko ari urwicanyi. I am no more an artist. My name, my profession, everything is just a cover. Ibi byose nkora bitandukanye n'umwuga nahoze nkora mbega nabeze nkaho nabipfukiranye. Who would ever guess that the executioner of the sons of the dragon was just a simple potter? Ese ni ndari gukeka ko ubungubu nsigaye ndi umwicanyi w'abicira ba Sons of Dragon. Nahoze ndi umuntu wabumbaga ndetse ndi icyabamare mu kubumba noroheje ndaho. Ati byatangiye ubwo namurikaga ibibumbano byanjye nari nabumbye. Umusore wose ari umusitari mu kubumba bamuza bumba abantu bagakoma amashyi. Reka bakwereka ukuntu yatangiye ajya mu kazi k'ubwicanyi. Yari yakoze imurikagurishwa ryo kumurika ibyo yari yakoze. Uwo munsi yari yabaye imurikagurisha hinjiye ari June n'igikapu. Ari June hari abamukurikiye inyuma ye. Ni byabaye. Hari umugabo winjiye na ari June bamushombaguye ibyuma hari habereye imurikagurishwa ry'uyu musore. Ibintu bita bihinduka vuba cyane byose mu buzima bwawe mu buryo utazi. Haje kuba ikintu ntigeze ndota ko cyaba. Hari habereye imurikagurishwa rye bamaze kwicira umuntu yaje kwagaruka. Part of me wanted to look the other way. Nashaka kubyirengagiza. Part of me wanted to look further. Ariko nanone wumva umutima umbwira ngo nindebe neza icyatumye uwo muntu apfa ari June. Ari June cyagiye bamujombaga icyuma. Between me and this man. Uwo mugabo ari June bamwica numvaga ameze nkaho hari ikintu kinkururira kuri we. Umugabo bamwica ari June agapapuro yafashanaga mu kintu. Dead man's eyes are a curse to those who behold them. Uwo mugabo bishe ari June amaso y'uburyo yandebye mu byasaga nkaho hari icyo yambwiraga ngo nkore. I wanted to see into that darkness. Numvaga nshaka kureba muri uwo mwijima icyo yari yanazemo. Ari June bamwica uyu mugabo yararebaga ndetse hari agapapuro yari yanazemo hano. Ugira gutya arebe. Nagara agapapuro. Nakantu yari yanazemo ndetse ni ka negatifu niko mwakitaga z'amafoto. Zimwe ugenda uganagura zikagabamo zikakwereka amafoto. Yaje kureba ayo mafoto. Amafoto aza kuyahanagura. Ni za negatifu zari zasizwe na June apfa. Umugabo yaje gufata aya mafoto ajya kuyahanagura muri studio. The picture showed the two killers I had seen in the gallery. Ati amafoto yari ari kugaragaza umugabo wari uri gutotezwa akurwa amenyo akubitwa n'ababicanye nari nabonye habereye imurikagurishwa bari bishari June. Nakomeje kubona tatuwaje zari ziri kuri uwo muntu ariko simenye icyo ari cyo. Katurore. I decided to go home immediately. Nahise mpanga to the police from the airport. Kujya kuri polisi ngatanga amafoto nkagaragaza ubwicanyi buri kuba nava kuri polisi nkahita nisubirira iwacu. Umwicanyi atari umwicanyi barakwereka uwo munsi agiye kujya kuri polisi ngatanga ayo mafoto. Hari umuntu yagiye guhagurutsaho umukecuru bari bagonze. Uwo muntu ahita amujomba igishinge mu ijosi. Umusore yari agiye kuri polisi kujya kurega. Avuga ati nabonye amafoto agaragaza abantu bari kwica batoteza abandi. Wa mukecuru
uyoboye ba Sons of Dragon ese amujomba igishinge aramusinziriza. Uwo munsi nasanze dore yakangutse amanitse mu kibumbano, nadutera umwaku siturasamura. Yakangutse yisanga hano. Musore aho yarari batangiye kumujombagura ibishinge. Ibi ni ibyabaye. Bamujombaguye ibishinge. Ati ugomba kutwubaha ndetse ukica uwo twagutumye. Niyo migambo bakomeje kumujomba ibishinge bamubwira, ugiye kujya utwubaha wice uwo twagutumye, ariko tuganirira ukuntu bamugize umwicanyi. Bamujombaga ibishinge bakamubwira tuzajya wica ku itegeko ryacu. Uwo munsi bamaze kumujomba ibishinge yakangutse yisanga muri hoteli. I was back in my hotel room. Nasubijwe mu cyumba cya hoteli. My neck hurt like hell. Gusa numvaga ku ijosi ryanjye inyuma hari kundya. What had happened? Nibaza ibyabaye. Why had I been kidnapped? Ese kuki nashimuswe? All I knew was that I wanted to get back home. Icyo nari nzi gusa nuko nashaka gusubira mu rugo ngo nigendere. Yarambaye aroga yisubirira iwabo. Yari yaje mu imurikagurisha mu Bushinwa azanye ibibumbano bye. Telefone yarasonnye. Hello? Allo? Bamubwiye amagambo musore. Open your suitcase. Fungura isako ivarisi yawe. Nonaha. Yakangutse agiye gutabara ambwira ati fungura suitcase yawe. Antonio Rossi. Uwo mugabo yitwa Antonio Rossi. Antonio Rossi can smell a gun on a man. Uwo mugabo Antonio Rossi ufite imbunda guhumurirwa ukiri kure. Niyo mpamvu ugiye kujya kumwica ukoresheje icyo cyuma. Uwo munsi bamuhaye komande ya mbere yo kujya kwica. Ngagiye kwica witwa Antonio Rossi. Barakwereka umusore yisaza hakunino. Uwo munsi nibwo yahawe itegeko rya mbere ryo kujya kwica. Bari bameze nk'abamushitsi. Bamujombaguraga ibishinge bambwira tuzajya utwubaha wica uwo tugutumye. Avayo. Yeah. Hold on, cowboy. Cowboy urajye. These flowers are for the lady. Izi ndabyo nizo nshiri uriya mugore uri kumwe na bosi wanyu bari bazintuminye. Ako no kumbe bari guteka n'aka restaurant bari barimo kuko ishimwe kuba mari. Mr. Rossi. Yakwa Rossi. Flowers. Hano hari indabyo. Kerry. Onizo umukobwa muri kumwe Kerry. Kerry. Reka nze nguhamagare. Ivayesha. Musore yaje azanye indabyo bari bamutumye kwica. Ariko tubwira ukuntu yatangiye urugendo rwe rwo kwica. Be nice if you sent me some flowers sometime, Tony. Nimba utari we wanyoherereje indabyo ubwo nabandi. You two-timey bitch, I'll have those fake fucking Bagikobwa ninde wakoherereje indabyo katari ngiye wazitumyeho. Who sent these flowers? Ninde wohereje indabyo? Ahita mujomba. Kumbe muri za ndabyo batasatse harimo icyuma. Mama we, sara nuko yatangiye urugendo rwe rwo kwica. Hehe. Arahindukira. Bano bagiye kumurasa. Nagicupa ryuzuye kanyanga bitwika abagabo. Sara faye n'icyuma. Bagabo nuko yatangiye urugendo rwe rwo kwica. Ni inkuru ari kutuganirira wa mukobwa bakunda kugira ati sheri nuko natangiye urugendo rwanjye rwo kwica. Ntabwo rwari urugendo rworoshye ariko twaje kubigeraho. Uyu mwicanyi yisha abantu akanarira. Yica abantu akarira ijisho rimwe. Iyi filime bayise Crying Freeman. Yeah. Akunino. Yavaga kwica akimara gukora akazi ka mbere bakamugarura hano kongera kumuforoma bamuhindure neza. Bakamukoreraho imitongero n'umukecuru hariya yisha. Hey. Umukecuru ushaje agakuraho ibishinge. Hey, turi inzara.
We did not expect you to survive. Ntabwo twateganyaga kuri bujye kwica ngo ugaruke uri muzima. Ufite amaraso ya nyayo ya dragon. The dark gift of the death walker. Wa mukobwa we nako wa musore ufite impano y'ubwicanyi kurimo ndetse ugendana n'urupfu rwirabura. Nyagasani bahise bamubonamo impano yo kwica. Your tears are your honor stricken. Ndetse ariya marira yawe uririye umaze kwica abantu twamaze kumenya ko ari icyubahiro uha dragon ari wo muryango wacu. Ndetse nawe ufite amaraso ya dragon muri wowe. Umusore bakongera bakamujomba ibishinge ariko bamuhindura bamubwira tugomba kuba umwicanyi wacu. Umusore baramaraga kumujombagura ibishinge bamushyira mu murongo mwiza w'akazi ko kwica bakaza kumuryamisha hano yambaye ubusa. Nyagasani ndetse bamuziritse n'iminyururu. Ntabwo byari byoroshye ariko tuganirira urugendo rwe rwo kuba umwicanyi. Ese watangiye ute ujya kwinjira muri kano kazi? Akababwira ibyo ari kutuganirira. Yongeye gukanguka ku mubiri we bamushushanyijeho ibintu, bamushyizeho ibitatuwaje, bamushushanyijeho. Yahoze ari umubumbyi usanzwe wibumbira akajya kugurisha, ari umuntu usanzwe mugira umwicanyi. The witch had visited me in the night. She put a mark on my body. Iryo joro baransuye bakira ibimenyetso ku mubiri wanjye. To erase it. Numvaga ari cyo kintu kimbangamiye cyane. I would be so marked forever. Numvaga ngiye kuba undi muntu byiteka. Uyu musore ntigeze yifuza kwishushanyaho ibintu na bimwe ku mubiri nk'uko nanjye ntabyifuza. Your mind, your body. Mubiri wawe ibitekerezo byawe. His image marks you, Freeman. Waje. It is the image of your soul. N'imbaraga z'ubugingo bwawe. Freedom. Ndetse ubu ngubu tugiye kukugira umuntu ugiye kubaho yibohoye, ariyo mpamvu ugiye kwitwa Freeman. Freedom is in the spirit, in the skies. Ndetse kwibohora kwawe kugiye kuba nk'umwuka wawe ugiye kujya mu kirere ubane na dragon wibohoye. Sustain you. Dragon nizo zagusigasira. I am Ko. Jabanyita Ko. Your guide. Umuyobozi wawe. You serve the sons of the dragons, the guardians of the Chinese people. Ugiye kujya ukorera bitwa ba sons of dragon ndetse bakaba ari abarinzi b'ubwoko bw'abashinwa. You will obey us, our laws, our rules, our demands, for we own you now. You were born a killer. It is a power that belongs to you. I will shape it. I will make you stronger. I will make you faster. I will make you deadly. Our enemies will feel the dragon's claws pierce their darts. Uyarabwiye ati umusore avukanye imbaraga muri wowe ngiye kuziricyaza ntume wihuta cyane ubanguke ukora akazi ukomeye cyane ndetse urinde ubwoko bwacu bw'abashinwa. Ubu ngubu ugiye kwitwa Freeman. Ni umugabo ubohotse wibohoye kuko ngo umwuka we guhera icyo gihe wese ujya mu kirere kubana na dragon. Ni inkuru yaganiriraga umugore. Sheri wirira siko nta nkweti buriyayo we umwicanya abonye Sheri. Buriya nanjye hari icyizere ntegereza nyuma y'imyaka 10 ariko nibwo mushaka ubu muye muretse mwa bakobwa mwe ntago mbakeneye nona. But don't you understand? God told you to kill me. Ntago wigeze unyica. You didn't. Ntago wabikoze. You fought them and you won. Warwanyije bukorera kuko utigeze unyica kandi waratsinze. Bari bagutegetse kunyica ntiwanyica. Uvuze ngo waratsinze. Urutse umukobwa niwe byibura ubasha kumwumva. No mubumbyi mu masaha y'akaruhuka bari kubumba. Kumbuko yabwaniriraga umukobwa inkuru zabo cyajya mbega umuhungu ntaga kiriji ariko duteza umukobwa kwera amabanga y'akazi. Yabwira umukobwa supervisor wari kuyumva ngo n'umugayidi we. Muzanye hano. Muzanye hano. Hari ikibumbano gisa nka mikorojeni hariya. Kirera hejuru. Uyavayo ni nukwiye kumuyobora bamubwiye tumujyane mu kazi kanyu muhita umwica nakarangiza. We have been attacked. Twatatswe. Twatatse. Reba hano.
here. urebe na hano Ryuji Hanada has sent us a challenge. Ryuji Hanada yadushoje intambara. Yabonye mu binyamakuru b'abashinwa bishwe kandi bano ba Sons of Dragon ubundi ngo nabarinzi barinda abashinwa. Witwa Yuji yabashoje intambara. Ari nuwo yakasugutwe. They're setting you up. They want you dead. Baragushaka uri umupfu musore. Freeman becomes the Yakuza leader. Yuji ubu ngubu yabaye umuyobozi w'abayakuza. Now. Nona. Oya. You'll have to go. Rata wigenda wijya kwica umukobwa atangiye kumubuza inshingano. The Freeman, he serves the sons of the dragons. Uri Freeman ukorera ba Sons of Dragon. Imu. 16 people died, Imu. Imu abakobwa bagera muri 16 bishwe. Yuji killed them and will continue to kill us. Yuji yisha abantu araza gukomeza yica n'abandi mu gihe ntari buze kumwishyira ngo tubonane. Anyone who can identify the Freeman must be eliminated. Ndetse ubundi umuntu wese ubundi uzi Freeman agomba kwicwa. The law of the sons of the dragon. Iryo niryo tegeko rya Sons of Dragon, ni nko kumubwira ati nako gakobwa wakakisha. Will be at Shimazaki's funeral. Uyu munsi araza kuba ikiriyo cya Shimazaki wa musaza bishe. Tugaruke Tokyo ni mu Buyapani mu murwa mukuru kuri Shimazaki Estate. Na hari inyubako za Shimazaki. Ari buze kuba ikiriyo cye. Ni wa musaza yiciye Vancouver. Uyu munsi nibwo bagomba kubataka. Bimeze bite? Katurori. Yeah. Baje ku kiriyo cya Shimazaki. Barabunamira ariko ku kikano kantu mutajya mukangurira ndatambuka ntimwunama ubundi biriya ni ibiki? Yeah. Mwishyire mu muco wo muri Yapani. Hey. Baje hano. Katurore. Kingura umuryango hari igihe umuntu biba byaraciyemo byaraje gukemuka ku buryo no kwikingurira umuryango w'imodoka ubutakibishoboye. Bawukingura. Icyo gihe ntabwo uba ukikoraho ndetse ugatambuka bakunama. Ikote nambaraga uba ugifite ryo kuryikuramo kubera amafaranga menshi. Bari gukuramo ntabwo uba wikoraho, hari abantu tutikoraho rega. Mpora mbibabwira ariko nimusobanukirwa. Uwitwa Savimba araguhamagaye. Arashaka iki? Aritaba. Taba telefone. Ni ku kiriyo cya Shimazaki. Bicara hano. Muzehe Shimazaki yishwe bari ku kiriyo cye. Niba wari ukuriye kano gatsiko yasimbuye n'uwitwa Yuji. Urambabara ntabwo ndi buze kuza kuri icyo kiriyo cyawe ni Savimba. Ariko kugira ngo nkwereke ko nkubashye ugiye kukoherereza abasore babiri bakubera abarinzi ujye ubakoresha icyo ushaka nk'abakozi. Ntabwo nkeneye abasore bawe. Ryuji ndakwinginze mbere abo basore babiri ngiye kukoherereza n'amaturo bagukorere. Sawa ubwo ukomeje kubinsaba nta kibazo abasore babiri bohereze ngo bazanye amaturo no kumukorera nk'abarinzi. Ni uwitwa Savimbi w'inshuti ye kumbe bari bamufatiyeho icyuma. Bahita banamubaga uwo niko byihuse cyane. Uwo mukobwa mureke uyamutunga imbunda. Uwo mukobwa wimwica. Uwo mukobwa rega nawe abazi amategeko y'abagizi ba nabi. Ntabwo ari ngombwa umwice. Abazi ko atajya kuri polisi ngo aturege wimwica. Yimwicanye afite umutima mwiza. Baramureka. Freeman utangiye gucika intege, utangiye ko umunyantege nke. Asigaye ababarira abantu cyane kandi ari umwicanyi. Tugaruke ahandi ikiriyo cyabereye. Uyu baramuhamagaye baramubwira ngo bagiye kumwoherereza abasore babiri bamuzaniye amaturo ndetse bemere no kumukorera. Wa mupolisi nawe arahari. Polisi arahari. Nahabereye ikiriyo turi Tokyo mu Buyapani. Baramuhagarika. Nari nsanzwe ndi inshuti ya Shimazaki yabivuze mu Kiyapani mba nyumva. Bahita begerayo uri inshuti ya Shimazaki. No kumva nyine ari umuzungu avuga Ikiyapani bahise bamureka caho. Aburiya kumenya indimi nyinshi ni byiza. Yari hakuri warubashe kumureba. Avuga Ikiyapani ntago nyumvishe noneho.
Nundeke wa mupolisi yarinjiye. Fayo. Hey, wait. You should knock on the door. Wagiye ukomanga mbere yo kwinjira. If I could, Ryuji, I would knock your head off. Gukomanga urugi nakomanga umutwe wawe wa muginga. Someone is going to have to pay for the massacre of those 16 Chinese. Bari abashinwa 16 wishara umuntu ugomba gufungwa kuko yabishe. Go find someone. Genda ushaka kundufunga. That's your job. Ako niko kazi kawe. You are my number one suspect. Niwe muntu wa mbere ariko nkeka ko wabishe. To do my job. Ngiye gukora akazi kanjye. Come on your shoe. Ndagufunga tu niwe wabishe. Fata inzoga. What are we having for dinner tonight? Iri joro sabwo turi busangire iki? Umupolisi bigaragara ko abameze nkuje kwaka ruswa kuko kuza bakubwira ati ndagufunga dore abantu bishwe reba ukuntu ngenza abaje kwaka kabitugukwa kachitu kidogo. A lot of people who would be very interested in knowing that. Come here. Iyo roho yahamagaye. Barahaguruka. Haruje. あなたのお友達を紹介してくださるのでしょう。Ni umugore waje avuga ikiyapani. Narakibagiwe we. Let me introduce you to my wife. Reka nguze n'umugore wanjye. This is Nida. Uyu yitwa Nida. Cya kigo se gishinzwe. Ngo yitwa Nida. Have we met, madam? Mada twigeze duhurara? Why are you here, Mr. Nida? Yakwa Nida kuki uri hano? Problem? Hari ikibazo gihari. Business and some personal business. Hari business mfitanye n'umugabo wawe bwite. This is a female from me. But why you wait for him to come to us? None kuki uretse uyu mugabo akaza hano? An animal on the hunt is that much more deadly. Kandi umuhigo yakagombye kuba ari wari uteye ikibazo cyane kujya guhiga Freeman. Just dozes in his lair. Meaning? We obtained a list of passengers departing Vancouver the day Emu O'Hara left the hospital. No, she wasn't on any of those flights. Miss O'Hara was not. But yari kubaza impamvu Miss O'Hara wa mukobwa abonye umwicanyi yaje. Alone, no luggage, fake passport. Uwo mukobwa O'Hara ntago yaziye ku mazina ya O'Hara, yaje kuri passport ya fake, aza nta mizigo afite, aje mu Buyapani. Ugomba kumushaka Nida. Have her photographed all over the country. Amafoto y'umukobwa twayakwirakwije mu gihugu cyose. Emma O'Hara. She's with the Freeman. Uwo mukobwa ari kumwe na wamwicanyi Freeman. Wait. You remember what I said, Ryuji? Oze kwibuka ibyo nakubwiye Ryuji. Ko bagomba gushaka umuntu bafunga, ufungirwa ubwicanyi bwabaye cyaba kamuha kakitu kidogo. I'll see you again. Mukoreka twizere ko tuzongera kubonana. Arabwira umugore w'abandi tuzongere dusubire. Japan is a small country. Ubuyapani ni igihugu gito. It is very large. Ariko umuryango w'Abayapani ni munini cyane. Abayapani bafite ukuntu hano baba bavuga icyongereza. Yeah. Uyu nawe yaje kunamira Shimazaki wapfuye, yari yaje kwifatanya nyine n'umuryango wagize ibyago. Ni Nida. Yabonye wa mugore wa mugore wa Ryuji ari kongorerana n'umukobwa hariya. Amaze kumwongorera sinzi ibyo bavuganye. Yareba umugore w'abandi cyane. Abakristo musoma Bibiliya murabizi ibyo Yesu yavuze ngo kwitegereza umugore wundi. Simubizi? Ngiye Bibiliya mba narayisomye ngizo za Korowani. N'ubusanga umwuka w'Imana uri kuri Roki. Umugore arangije acaho. Komeza imbere ni umugore w'umuyobozi w'uyoboye kano gatsiko. Uyu mugabo akurikira umugore w'abandi. Ni umupolisi. Yaraje kubateza ikibazo ababwira ati mwisha abashinwa 16 mugomba kubyirengera. Akurikira umugore w'abandi. Ubwo si byo nibiki? Komeza imbere. Yeah. Katorore. Ngeze hano baramuhamagara muri aho. Ari mu rugo rw'Abayapani b'Abayakuza. Babagomesha n'umuryango munini w'abagizi ba nabi bitwa Abayakuza. You are the kind of man who follows a woman. Bivuze ngo uri wa mugabo ukurikira abagore. Only when she wishes to be followed. Oya ngiye nkurikira ba bagore bifuza ko mbakurikira.
I don't want the society members to see me talking to you. Sinshaka abandi bantu bo mu muryango wacu babona turi kuvugana ngwino hano. To give you, and I don't want to talk too loud. Sinshaka kuvuga kandi cyane nyegera. Kumbara wa mukobwa wongoranaga na mabusha ajya ku ruhande. Mugore yikuramo imyenda. Afata umugabo w'abandi ku ngufu. Bahita babafotora. Kukubona nawe uri kumwe n'umugore wa boss w'abagizi ba nabi yambaye ubusa. The wife of a Yakuza boss. Biraza kuvuga ko afashe ku ngufu umugore wa boss w'abayakuza. They would kill you for it. Bahita bakwica. You see, Miss Anita. Wabibonye nyako Anida? Fumbling attempt at blackmail has come to nothing. Kuba wari waje kutwaka amafaranga ngo utadushinja icyaha ubu nanjye ndavuga ko wamfashe ku ngufu. Aho kugera rero ngo baze kunshinja ngo nagufashe ku ngufu nabikoze byibura banshinjiriza ukuri nzazira ukuri. Nazazira ibintu by'ibinyoma. Dore nyiri umugore ari hano arabamuje imbere bazanye hano impano nyiri umugore Yuji kumbushe ni wamwicenye Freeman nta muntu numwe umuzi isura yashyizeho n'utwanwa iyi impano tuyihawe na boss wacu Savimbi niwe yitubwiye ngo tuyizane baricara bari kuvuga ikiyapani mwitonde ndagisobanura barunama avuga izina rye n'umuryango akorera wa Savimbi igihe amaze awurinda. Yarabitegereza kureba harimo zahabu zaba zishyira ku ruhande arabitegereza. Ko najyaga nkubona nari maze igihe kinini ndi muri gereza. Imyaka ingahe? 6. wari warakoze ikihe cyaha? Sasakibara Mitsuru Sande. Nari narishe witwa Mitsura Sande niwe yishe. Sasakibara gumi no 2代目やったのはお前か。Amaze iminsi muri gereza kurayo imbunda bakanga abagabo ntibikanga abantu bagabo zikara abicanyi banyoherereje we umwicanyi we kumwohereza abagabo nk'aba batikanga rero aba bayakuza bahita babona uri intwari cyane nimwe bakoze imba nkeneye batikanga abagabo no gukora imbunda ukabona nibanyeganyega mubazanira icyo kunywa shabica ingwaga si ikiyapani bari kuvuga singisobanuye rero sindi mugenzi wanyu mubazanira icyo kunywa bica ingwaga mwirinde sida dusida yandurira muri ibi bintu rero muba muri aho gusa mwasamye njye na leta turafatanya buri munsi tubabwira ati mwirinde imico mibi mwirinde ibyaha byabageza mu kwandura sida ariko ntimwumva. Uyu ni wa mupolisi. I take what I want all the time. Buri gihe icyo nshaka ndakibona. Bivuze ngo wari wapanze uriya mupangu wo kwica ntago ari weho ni Yuji nako ntago ari Yuji ni weho. Bivuze ngo urifuza kuba ari we wasimbura ukaba umuyobozi ukaba chairman w'uyu muryango urewe na Shimazaki. We should pay her a visit. Hano baje kubasukira ya nzoga bari babatumirije Kanyanga Oji. Inzoga zaje inywa agira atya afata ikinini agishyira ku ikoti ni wa mwicanyi Freeman bamuhaye Kanyanga boss kugira ngo agwakaza reba kutagira ubwoba ushoboye no kunywa inzoga ibintu byo kuza utari jingo ntago babishaka. Fata Kanyanga ya yindi dafunguye umwana yisukayo uyu mwana kanywa usuka akazu kaberesha arangije itamira cya kinini nawe ngo turebe ko ufite ubunararinyweye kugira ngo abayakuze bagwakazi bari bakufite ubunararinyweye. Hano hari abantu bahabwa akazi nk'amabano kano kazi yagatsindira giti kano kazi yagatsindira abantu bafite ubunararinyweye mba nzi Gauchi yago kano kazi nago bakamuha uyu nawe amira ikinini kora mu ikote bakora imbunda buretse bose si ibyo gusa twe tunywa n'itabi none ukikwereka akazi tukamenyereye
koreho ikibiriti anywa intore kumbe yakanyanga yari yayijunditse arayimutera mwicanye avayo kuri Yuji giye kumutera icyuma umwicanyi aragifata mambo vipi faya sasu nk'abari ku kiriyo barikanga twajwemo masasu iyo baramubaga barinzi bakuza barabamena mu nyubako yabo hasi bimeze biti turore kure y'imbunda faya ku gikuta bashyira hasi kumbe na Freeman babonye tatuwaje se wa Freeman arakwica kanarira Freeman ari kumwe na mugenzi we masasu bibutsa zino filmu zikeneye uri Burundi uzisanga muri studio yitwa Ali Movie Market ahitwa Kanyosha imbere ya Interbank abari Burundi zi filime niho mwazisanga muri Ali Movie Market filime z'ubwenge niho zisangwa kwa Ali ahitwa Kanyosha imbere ya Intermarket mugabo baramubambye cyangwa ugahamagara kuri studio ya Ali Movie Market uri Burundi 75 none 0106. Let's move. Tuvano tugende. Go ahead. We komeza. I'll take care of Yuji. Reka Yuji mbanze murangize neza. Nakubwiye ubaye uri Burundi wahamagara ni Ali cyangwa ugahamagara kuri 0779 885594. Mbega ni Ali Movie Market bikazanye kwa DJ Ali sasa wicanyi rano yaraje afata igisasa gishyira mu mugabo bagabo nabicanyi bonye anashyize igisasa Tell Satan I said hello. Fire sasu mu rugo wicanyi rano gajya usha kandi ninjoro yambara fime bagira ngo ni zari leta bitanga impumyira basaba tunga imbunda umugore wa boss mugenzi wavayo. Now you die, Freeman none nawe ugiye gupfa. Bari bambwiye ngo akazi nikarangira cyo Freeman yakuye imbunda itarasa ko atarica Freeman baramurashe gusa Freeman yaragiye kwicwa yararize umugabo warapfuye yaza kuri mugenzi wari ugiye kumwica bakoranye igihe kinini Freeman yeah. It was my job. Karakazi kanje. To serve and watch over you. Kugukoresha ndetse ngakureberera. It was my job. Kari nakazi kanje. You broke the law. Warenze ku mategeko. Friend. Nshuti yanjye. You should have killed her. Wagomba kuba ari ishuri ya mukobwa. She turned you from us. Uriya mukobwa yaguhinduye umuntu woroshye. Ntabwo gikomeye. Kubera urukundo ngo rwamugize umuntu woroshye abicanyi niko babibona kandi ahubwo urukundo rwamugize umuntu mwiza ukere kuri ari kugenda wa mugore yakuye yimbunda yeah nakubwiye kano gafilime ndetse no kubufatanye bw'abafatanye bikorwa dukorana i Burundi aho mugomba kujya musanga filime nshyashya ku gihe ni muri Ali Yorata inyosho harya bahita ku nyosho Kanyosha Ali Movie Market ahitwa Kanyosha abari Burundi imbere ya Interbank niyo studio niho mwajya musanga izo filime abari Burundi returned in the middle of the night yaje kugaruka amasaha y'igicuku ninjoro ntago yesa nyereka ariko nari mbizi ko hari wa mukobwa ukituganirira Ohala ndetse umusore yarabizi ko abanzi bacu bari buze kumukurikira bakaza umukobwa ntago nari ndi njyenyine yeah You are Imo Ohara? Niwe mukobwa bita Imo Ohara? I am. Ni njyewe. You know what's good for you.
You cooperate with us. ugiye gukorana natwe We just might let you live. turakore kubeho bose avayo yoshi女の他には誰もいねえなumukobwa mwe mumundekeye we kombe mu nzira kuri cya kirwa aho bari katorore この野郎タバコやめたんじゃねえのかお前の負けだ払えよ umukobwa ari hano bamuzengurutse turategereza ba bosi bacu baze we bari hano kumbe mwenyewe nyiri umugore ari hano mwambi kuwa mbere mana ubwo ibyo ni ibiki ibi yarashwe mwambi kuwa kabiri bamusanze iwe ku kirwa mwambi kuwa gatatu hehe yeah. Yeah, ushyira inyuma ye abicanyi bapanuye ni ku bwinshi cyakirwa umwicanyi Freeman yakoreragaho ikizengurutse bakizengurutse bimeze bite umugore wa Yuji yiyiziye mabuja yafata umukobwa azakure no ku kirwa afungura urutare kumbe uyu mugabo ahora yiteguye dore intwaro zikiri mu mashashi mama we hehe katurore bamuziye kura y'intwaro bucece mu gace bamekuja umebapata hiyo ni Swahili na izungumuza 5 kwa 5 5 kwa 5 baje ari byo yaregeye hakuno ni ibisasu ni ibiturika bya bisasu feni intwaro uramubona ariko yajwemo faya mu bagabo saranganya amasasu ni abamwatatse Japan bamwatatse Freeman ni umwicanyi witwa bita ba Sons of Dragon yeah. bicanyi ni benshi ku kirwa masasu bakakaribuni ku kirwa cye faya yeah. turitse abagabo nta mikino iri hano bimeze bite yeah. hey. ari kubareba neza cyane ari hejuru yabo parika nabi masasu mugabo faya sasu hey. abarundi muri Burundi ni ukujya Kanyosha niho filime muzisanga muri ari movie market imbere ya Interbank kwa ari niho muzajya muzisanga n'ambasaderi wanje hariya niho mba nazishize erega nitwa karere k'ibiyaga bigarubu yeah. katurore polisi avayo n'imbunda bararebana n'umwicanyi ntajya avuga ntajya aseka byaramubabaje baramurasa umwicanyi bamushyiramo hey. avayo ni nida tunga imbunda kobwa atora imbunda hano arasa umupolisi winyicira umugabo polisi bamushyiramo manuka nabi yamanutse sanse n'ikaparika muri Muvezari yeah. dore umugore w'umwicanyi yaje umugore wa Yuji uyu baramurashe uyu yararashwe yeah. sherifata inkota sibyo maze ukora akazi kose ushinzwe buriya umugore agushyigikiye mu kazi ukora hari igihe urugo rutera imbere umugore aramushyigikiye amuhaye inkota sheri jya gukora akazi wahamagariwe gukora kura y'inkota bararebana
bakurayo inkota. Ni abayapani ku nkota turabazi. Umusore avayo. Bimeze biti kuri Bushido, kiki ku menyo. Dakaskosi wimbagira umugore arabaga. Bimeze biti iyi filime yasohotse muri iki cyumweru iki turimo. Iki nyine ni kuvayo Capoeira. Baka Dakaskosi baga uretse mwana we uretse mwambura n'inkota ye. Uyi ni joga tube tuyikoresha kandi kazi. Bandi baracyaza n'abayapani. Mambo vipi mwana arerekera hejuru y'inyubako ku mategura. Baga mama we dore umwana ukuntu aparika. Nayizanye ni za filime z'isi. Ngera hano baga bagabo uretse wapi squatter wapi squatter inkota. Uretse tukunda batabiranya cangira mukagunira arabavangira umugeri. Baramubaga wakore baramubaga buretse koreye cya cyuma akinaga mu kirere. Uyu mugabo ni umunyamibare aracanga cyuma akinaze mu kirere. Umugore aturuka inyuma aragisama aramwakira. Toma nyiragwe Toma nyira. Uyu mugabo afite imibare ahita yifunga kandi bya bindi ngo murifunga ngo sibyo. Dore ukuntu umwana baca hagati y'inkota zabo. Mama we bamwise yo ukuntu yifunga uramubona ariko yo. Uyu mugore bamujombye icyuma ahantu habi. Karaga inkota. Freeman ni umwicanyi umwe ukorera bitwa ba Sons of Dragon, agatsiko kanini k'abagizi ba nabi, ariko ugasanga umwicanyi. You will bleed to death. Nukuramo icyo cyuma urava amaraso mpaka upfuye. You will report that it was Yo the Potter who killed Shuru Shimazaki. Ndagira ngo ugende ubwire abo mu muryango wa Shimazaki ko napfuye. The Hakushin Society. Ubwire na Hakushin Society. Was some past dispute. Today, fight against the men of the Hakushin Society. Ntabwo nshaka kuzongera guhangana n'abagabo muri Hakushin Society. To fight him bravely. He died. Uza kuvuga ko narwanye mfite umutima ukomeye ariko nyuma bikaza kurangira mpfuye. Want me to help you disappear? Uragira ngo ngufashe mu kubura kwawe. And you will forget us. Oya, umureta munyibagirwa nanjye mbibagirwe ntago nzongera kubata kandi agenda ntangira ubuzima bushya. Ohara. Ngiye kubana n'uyu mukobwa bita Ohara, wowe genda utange raporo ko napfuye ntago muzongera kumbona. Cyuma rero reka nyigukuriremo kugira ngo udapfa. Abaza uburyo yagishyizemo afite ukuntu akigukuramo ushobora kucikuriramo ngo ukava amaraso ugapfa. Yakibukuyemo. Buretse mbanze ibyo nkora. Asezeranye n'uyu mugore agenda avuga ati Freeman yarapfuye. Live honorably or die miserably. Urahitamo gupfa mu cyubahiro, gupfa nabi cyangwa kubaho mu cyubahiro. Urahitamo iki? Oh my. Oh no. Reka ngume ku cyubahiro cyanjye mbeho. Ngo urahitamo gupfa nabi cyangwa kubaho mu cyubahiro. Uze ngo uyu mugore yiteguye kujya kubeshya ko Freeman yapfuye. Uyu musore nawe byibura biramufasha kuva mu kazi k'ubwicanyi ntibazongere kumuhiga. Agenda yitangirira ubuzima bushyashya ari umuntu mwiza muzima ari umubumbyi. Yibanira n'uyu mukobwa bita Emma Ohara. Cyane ko uyu musore n'ubundi ubu bwicanyi atigeze abwifuza. Cyane ko nta nuzi isura ye. Abazi isura ye yarabicaga. Umusore sasa umupolisi yagize uriya muginga ntago yagenda nga tubaneho. Ntago yambanaho. Umupolisi azanakura imbunda amurase mu mugongo. Oya, je ntago namusezeranije ikintu na kimwe. Polisi baramurasa. Umugore muyakuze. Ariko nje namusezeranije. Uyu mugore aba yakuze ubundi iyo baguhaye ijambo rya bakagusezeranya ati iki kintu tucyemeranijeho. Ntago bisubira ngo baguce inyuma bakugambanire. Ubwo nyine bari bubikore. Nyine bakunda icyubahiro cyabo. Ndetse bakirwanaho.
kandi umuntu urenga ku ijambo rye buriya nta cyubahiro kiba kirimo. Umusore yafashe inzira asiga aturikije cya kirwa aho yari atuye ajye gutangira ubuzima bushya atari umwicanyi, abana na Emma O'Hara, ndetse yari asize atanze raporo atumye uriya mugore wa Yuji atuzagenda utangariza isi yose ko napfuye mu cyubahiro narwanye witwa Freeman yapfuye kugira ngo yibereho mu buzima bushyashya. Icyo gihe twafashe ubwato turerekera tujya gutangira ubuzima bushya. They will keep searching for us. Their code of honor demands it. Icyo gihe ntawe ugomba kuzakomeza kuduhiga, twari tugiye gutangira ubuzima bushya. Nuko byagenze. I've been afraid of death. And whether we live or die. Burya watinya urupfu ubaho ariko n'ubundi bigeraho ugapfa. Bafashe inzira barerekera. Na filime yacu nuko igenze, ndetse bakitaga kuba Young Freeman. Wowe wumvaga ni Kimomo ni Rocky. Kuba ari Burundi mbafitiye ishami nahashyize hari ambasaderi wanjye witwa Ali imbere ya Inter Bank Kanyosha ahitwa Ali Movie Market. Niho muzajya musanga izi filime. Ciao ciao Imana bamugisha ndabakunda cyane. Tutazidi kabisa. Ciao ciao.